Sasa rero Jihati fata ku mavuta DC Clement n'abandi bagiye batandukanye biyongereyeho na Ndahiro Valence Papi akanya urukurikiranwaho ibyaha gikomeye bishobora no kuba byatuma rwose afungwa nkuko urukiko rwabimusabiye igifungo kiri hejuru byibura imyaka 5 uko n'ubundi turi kugenda tubibona hirya no hino mu bitangazamakuru. Ubushinjacyaha rero bwasabiye n'ubundi munyamakuru Ndahiro Valence Papi igifungo cy'imyaka byibura 5 n'ihazabu ya miliyoni 1,200 by'amafaranga y'u Rwanda. Ni mu rubanza rero aregwamo n'umushoramari ukomeye cyane witwa Ndayisenga, akaba rero amushinja gutangaza amakuru y'ibihuha no kumutuka hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, aho yavuze ko yamututse mu ruhame, ibintu atishimiye cyane. Urubanza rero rwaburanishijwe tariki 14 Gicurasi 2026 ni mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge, rushingiye rero ku nkuru Ndahiro yakoze mu mwaka wa 2024. Mva ko yashyizemo igihe yayinyujije ku gitangazamakuru cya BTN TV. Rero yavugaga ko yavuga ku kibazo nyine kibanza kiri mu nuvango yavugaga nyine ku kibazo cy'ibibanza ndetse n'ibindi bigatandukanye, ko avuga ko rwose hari ikibazo nyine kimwe hariko kiri kuri no musore twa Ndayisenga Martin, akaba rero ari we umuntu rwose ukomeje gukurikirana by'umwihariko Ndahiro Valence Papi, akaba rero yamaze rwose kuba namugeza mu bugenza cya abantu ntabwo bari bazi aho ibintu bigeze ukuntu bimeze. Rero urubanza nyine rwaburanishijwe kuri wa 14 Gicurasi muri uyu mwaka wa 2026 nyine ubwo ni kuri uyu wa kane urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rubundi rushingiye ku nkuru Ndahiro Valence Papi n'ubundi yakoze nko nemaze kubikubwira kuri BTN TV mu mwaka wa 2024. Yavugaga nyine ku kibazo cy'ikibanza kiri mu kagari ka Tetero mu murenge n'ubundi wa Muhima, aho rwose abaturage bavugaga ko ibikorwa byo kugisiza ubwo no kugitegura kugira ngo cyubakwe byafungiye inzira ndetse bikanashyira rwose inzu zabo mu kaga. Ubushinjacyaha rero bwavuze ko muri iyo nkuru no mu biganiro byakurikiyeho rwose kuri televiziyo ebyiri harimo amagambo asebanya, aho rero ariho uyu mugabo yahereye ashingira cyangwa se ariho yashingiye arega umuvandimwe Ndahiro Valence Papi. Rero ni urubanza rukomeje kugenda rwibazwaho na benshi. Ni urubanza rero rwaburanishijwe n'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge. Nkubitse ko rero mbere yo kugira ngo Ndahiro Valence Papi n'ubundi akurikiranwe muri ibi bijyanye no mushoramari ushobora kuba mujyanye no muri mu nkiko afite n'ibihamya bigaragara, ariko bivuga ko n'abandi bifuzaga gufatiraho ngo bakamurega ibirego ku ruhande rwabo, vuga ko yavuzeho amakuru rwose atari. Ese wowe urebye Ndahiro Valence Papi ubunyamwuga bwe unabushingiye ku kuri cyangwa se hari icyo abakurikiyeho nyuma gushinjwa kuba hari ibyo akora agamije indonke hirya no hino? Reka tubize kubitegereza turebe ibyo ari byo. Hagati aho ngaho reka mubwire ko bamwe mu bahanzi bakomeye cyane hano mu Rwanda bakomeje kugenda bigaragaza, ariko kamubwire ko kwa producer Ishimwe Clement hatangiye indi nkuru itashimishije bamwe, ariko bamwe bishimye ko witwa Clement yagize gutya ajya kuri Instagram ye arandika tese twongere dukorane, ati musubize muri studio cyangwa se mwihorere. Nta wundi rero ni Gisa cy'Inganzo, mwe bahanzi bavuga ko hano mu Rwanda producer bamaze kugenda bagaragaza ko iyo ari muri studio ari mwe bahanzi bazi gukora neza n'aba producer. Ubu rero producer Ishimwe Clement washinze inzu ifasha abahanzi ya Kina Music yemeje ko rwose yamaze gukorera Gisa cy'Inganzo indirimbo ebyiri. Muri comment abantu bagiye bavuga bati ewana mukore kabisa. Rero nyuma y'ubusabe rwose bw'abakunzi benshi b'Inganzo y'umuhanzi, tariki 12 Gicurasi Clement yagiye ku rubuga rwe rwa Instagram n'ubundi agaragaza yuko ari icyifuzo yifuza ku bakunzi b'umuziki nyarwanda. Ubwo rero nyuma y'ubusabe yatanze abakunzi be ntago bigeze bamutererana. Yasangije rero abamukurikira nyine kuri Instagram ifoto ya Gisa cy'Inganzo, maze asaba abakunda uyu muhanzi kwandika ubutumwa 500 niba bashaka ko yakongera akumukorera indirimbo ikurikira iyitwa Uruyenzi. Ruziko indirimbo n'ubundi zimwe musaheruka gushyira hanze yamukoreye mu myaka myinshi ishize, akaba rimwe mu ndirimbo yanakunzwe aka kanya igikunzwe y'umusore Gisa cy'Inganzo. Umutumwa rero bugera kuri ku bihumbi 4 rwose, mu gihe we yari asabye byibura comment cyase
ubutumwa 500 biza kurangira bibaye ubutumwa 4,000 kugeza akanya bimaze no kurenga. Bwatanzwe rero abakunzi b'umuziki nyarwanda bashyigikiye cyase batenga mu bitugu disclaimer, batenga mu bitugu producer Clement imbabare yafasha rero Gisa Inganzo kuba yasohora izindi ndirimbo. Akanya rero update zihari nuko hari indirimbo ebyiri zamaze kuba zikorerwa mu nyubako n'ubundi cyase muri nonzo ikora umuziki ya Kina Music. Nta zindi rero ni indirimbo yitwa ya mbere yitwa gutuza ni yamaze gukorwa, ndetse batangiye no kubaza ngo ese iba ari isoka. Hari n'indi yitwa birababera, zikaba n'indirimbo ebyiri rero umuvandimwe rwose amaze kuba akorera kwa producer Kina Music. Ese wowe ku ruhande rw'imyidagaduro urumva ko hari aho imeze neza, hari aho bitameze neza? Abanyamakuru urumva ko bamwe na bamwe bo byakomeje kugenda biba ibintu birebire, ndetse bashobora no kwisanga mu gihoma ari benshi kabisa, ari kugenda bajyaho mu buryo bwihuse, mu buryo budasanzwe, niba yenda ari ubunyamugabo cyangwa n'ibindi bigiye bitandukanye. Ariko uretse n'ibyo ngibyo, ku ruhande rw'abanyamupira abo biraryoshye cyane. Ikipe ya Papi na Rayon Sport ngutse ko zamaze kubona itiki zerekeza kuri finale ya cup cyase igikombe cya Peace Cup. Ni igikombe n'umundi gikinirwa hano mu Rwanda imbere mu gihugu, kikaba ari igikombe cyaje gifite byinshi kivuze, ariko bikaba byamaze gutangazwa ko n'ubundi uzatwara igikombe cy'amahoro n'ubundi ntacyo bizaba bivuze, ahubwo uzaba wa kabiri muri shampiyona uzaba afite icyavuze. Ngo rero ikintu gihari birasaba ko kugira ngo ikipe ya Rayon Sport cyangwa se APR zose zisohoke, nuko imwe byibura itwara igikombe cya shampiyona, indi gatwara igikombe cy'amahoro, cyangwa se yatwara igikombe cy'amahoro igatwara n'igikombe cya shampiyona, bigasaba ko isohoka muri CAF Confederation ari ikipe yabaye iya kabiri muri shampiyona ya BK Pro League. Rero ngo tegeza tukareba byari byo. Urumva ko mu myidagaduro hamwe biraryoshye, ariko mu mupira niho biryoshye kurenza. Ariko sinabura kubwira ko rwose abakunzi ba Ndahiro Valence Papi batamerewe neza bigendanye n'uburyo umuvandimwe rwose ari mu mazabira agatangwa. Ndaza kurebera n'andi makuru atandukanye.